hakunze kumvikana amajwi y'urubyiruko ruta ku bushomeri rwiganjemo abarangije icyiciro runaka cy'amashuri. Leta y'u Rwanda nayo ikunze kumvikana isabura urubyiruko kwihangira imirimo, gusa ikibazo kuri uru rubyiruko kikongera kikaba igishoro cyo gutangiza nk'uko aba baganiriye na Flash babivuga. Urubyiruko kabisa kibazo cy'ubushomeri kirangayikishije bikabije. Nta kazi gari nako. Umva nanjye benshi bicaye aha ntacyo bari gukora. None uyu musaza nawe ubu abayicaye ni umukarani, ubu se arakora iki? Abandi baricaye bari gusubira mu byaro kandi hano babonaga akazi. Reba n'uyu nawe yatakaje akazi yarazicuruzaga. Ubu se uyu sabaye umushomeri, uyu ntabaye umushomeri. Reba babiri nkweretu yarazicuruzaga, uyu yarazikoreraga. Ubu baricaye barabaho bate. Yewe amafaranga numva natangiza nka business yanjye. Ubundi busanzwe nangiye business ntagari yanjye n'umuntu mbanasigariyeho. Akaza nawe musigira mu gitondo akaza gakomeza nyuma saa sita, ariko amafaranga nanjye mba numva nabona kugira ngo mbashe kwikorera business nk'ingiyi nk'ibihumbi 300 byonyine mbibonye nshobora kwishingira business yanjye nkaba nakora umwuga wanjye kandi nkaba nashobora kwiteza imbere. Agace kazwi nka Kazi ni Kazi gaherereye rwagati mu mujyi wa Kigali, kagaragaramo abakora imyuga itandukanye, yaba Saidi wemeza ko ari we watangije izina rya Kazi ni Kazi, yaba na bagenzi be bakorera muri aka gace bavuga ko bitumvikana ukuntu umuntu uzi ubwenge kandi ufite amaboko yavuga ko yabuze akazi. Ubundi gishoro ntabwo ari cyo kibazo, ushobora kuba ufite igishoro ariko nta kintu ufite mu mutwe. Icya mbere ni ukunda akazi. Muntu abenshi nka bose bakora ibyo byose, abenshi bize ari byo bize bindi ariko ntabwo ari byo bakora, barakora indi mirimo y'amaboko. No kuvuga ngo mbavuga Kazi ni Kazi ubyuze mu gitondo ukavuga uti ndagiye wenda ukicara iruhande rw'umutekinisien agakora ibi akagutumatiza na kiriya zana kiriya, ugenda ubimenya byose ukabimenya mwisho ukaba umutekinisien ukomeye. Ahubwo urubyiruko icyo narukangurira no kwivanamo ikintu cyo kuvuga ngo nta kazi gahari, akazi karahari. Akazi karahari, turabura abantu dukoresha, turabura iki, akazi karahari. Abantu baraza bakicara umuntu agakora ari umwe atitegereza. Ariko abantu ari benshi bakaza bakabigisha akazi, akinda bimenya. Ibyo kuvuga rero ngo kwihangira imirimo yo byabananiye uhya. Icya mbere ni mu mutwe uvuga uti ndashaka gukora, ukabyishyiramo gushaka gukora. Iyo ushaka gukora urakora. Ndabonye kabisa ni byiza. Kereka umwana niyo atashobora gukora cyangwa umugwayi, ariko umuntu atafite ubugwayi ari muzima afite amaboko n'amaguru tutere imbere tusukume. Nda mirimo yabuze, imirimo yabuze, bari abandi bari bayivanye he? Bari abandi bari gukora bayivanye he? Bayivanye ku Imana. Barumvisha inama mukuru w'igiko yatanze bakayiyangira imirimo bakakora. Urashaka ndaza kugukorera. Icyo nagira inama urundi rubyiruko ni uko rutakwiheba rwiyememo icyizere ko imirimo ihari, bazaze tubigishe na elektroniki irimo. Minisitiri ufite urubyiruko mu nshingano Jean Philbert Nsengimana nawe asanga urubyiruko rukwiye kumva ko ruzahera kuri biki. Icyo tugomba kwigisha urubyiruko narwo rukabyumva ni uko gutangirira kuri bikeya birashoboka. Iriya mishinga yose ujya wumva iri muri hango murimo, uragenda ugasanga umuntu n'ubwa mbere agiye kugerageza igikorwa cy'ubucuruzi ariko atanze umushinga wo gutangiza miliyoni 100 atarajera n'ibihumbi 500. Nyemba numva umuntu utashobora gutangirira ku bihumbi 500 cyangwa hasi yabyo n'ibihumbi 100, igitekerezo cye kiba gifite ikibazo. Niba aribwo agitangira kwihangira umurimo akumva ko yatangira hejuru agatangira director general afite ushinzwe abakozi afite ushinzwe ibinibi we ari umuyobozi, ibyo ngibyo ntago bizashoboka. Urubyiruko rwige gutangira ku bikorwa byo kwihangira umurimo bitoya bikure. Ingero duhabwa n'abantu bose bateye imbere bakize baba mu Rwanda no mu mahanga nuko ntawe atangire ku mafaranga menshi kereka babirazwa. Aho niwe wakiye kandi ibyo abarazwa ugenda ubona ko bimanuka, ahubwo babyishakiye nibyo bigenda bizamuka kandi bose usanga baratangiye ku kantu gatoya. Ubwo aheruka mu nteko ishinga amategeko, Minisitiri w'urubyiruko n'ikoranabuhanga yatangaje ko ubushomeri mu rubyiruko ruri ku kigero cya 3.3% muri rusange, naho urubyiruko rwarangije kaminuza ikigereranyo cy'ubushomeri ngo kirasatira 15%. Niyo Dushima Dieudonné, Flash TV.